Nitwa Niyonzima Moise, nkaba ndi umufotogarafe ubigize umwuga, akaba ariko kazi nkora mu buzima bwa buri munsi. Natangiye gufotora mu 2014, nicyo gihe natangiye gufotora. Nahereye ku Nyarwanda, kugeza ubu ngubu ndi gukorera ku gihe.com. Ikintu cya mbere cyatumye ninjira muri photography, ubusanzwe nize muri secondaire, nize électronique télécommunication. Hari isomo twigeze kugira rya photography na video. Umwarimu wari twigishije yabashije kumwumvika cyane, ku buryo nyirangiza kwiga, narangije kwiga ndavuga ko bisa kose ntabwo ndi muri ba bandi bazahatanira kujya kudepoza. Ndavuga: "Ok, kuva nazadepoza ngomba kwihangira umurimo." Nibwo nahise mfata muri bike nize, mfatamo akantu ka photography, aba ariko mbasha gukurikiza ndangije kwiga secondaire. Kamera aho nayikuye, nkimara kurangiza secondaire naratsinze, mushiki wanjye ampemba 100,000. Ibyo 100,000 nibyo naguzemo kamera. Ntangiye kuri kamera y'100,000, nibyo naguzemo agakamera ka Panasonic. Naho byatangiriye, ngenda mfotora abantu mu muhanda, njya mu rugo rw'umuntu ngakomanga, nkabwira ati: "Ndi umufotogarafe, ndafotora, mwanyemera nkabafotora?" Ifoto nigurishaga 250 icyo gihe. Nuko byagiye biza. Nyuma nageze aho ndavuga ati: "Ibintu byo gufotora mu muhanda ntabwo ari sawa." Ndahindura, njya mu itangazamakuru. Nibwo nahise njya ku Nyarwanda, nsaba stage barayima. Umushahara wa mbere nakoreye, nasinye contrat y'30,000 gusa, niwo mushahara wa mbere nakoreye. Ariko gukomeza kubihozaho nagiye nzamuka. Photography ni akazi keza katunga umuntu. Ikintu cya mbere ni uko photography ni umwuga. Buriya nubwo nazana umugore we naravuye ku kazi, nshobora gufata kamera nkajya mu muhanda, ngashaka umuhungu ati: "Ngwino ngufotore, umpe 250," mu rugo tukaba tubonye ibirayi byo kurya. Urumva ni akazi katunga umuntu mu buzima bwa buri munsi. Ifoto nafotoye ikanshimisha, nafotoye amafoto menshi menshi cyane yagiye anshimisha. Hari ifoto nafotoye yanshimishije cyane, nafotoye umwana arimo aranyara mu kiyaga. Iyo foto yaranshimishije cyane. Iyi mpamvu rero yanshimishije mu mafoto yose, njye nkunda ibintu biri funny, niyo mpamvu nabonye bisa nkaho ari akantu gasekeje, numva iranshimishije. Niko gafoto nakunze cyane. Mu myaka 5 nzaba ndi ku rwego rurenze urwo ndiho, nzaba naratangiye, nzaba ngeze ku rwego mpuzamahanga, ku buryo nzaba ndi gufotora, numva ibijyanye n'ibiri mu Rwanda ibyinshi nzaba narabifotoye, nigejeho no gutangira gukora photography mpuzamahanga. Inama nagira umuntu ashaka kwinjira mu mwuga wa photography, ni umwuga mu gihugu cyacu uracyari hasi cyane, ntabwo urazamuka. Tubonye n'abandi bantu benshi cyane babikora, bakazana skills zitandukanye, twarushaho gutera imbere photography, ko amafoto aravuga, amafoto ashobora kugaragaza igihugu cyacu uburyo ari cyiza, amafoto ashobora kugaragaza byinshi cyane dushobora, byinshi cyane. Amafoto aravuga kuruta amagambo.